Twongeye kubaramutsa nshuti bavandimwe abakunzi ba CNT R Congo sha, turabaramukije aho muherereye mwese, cyane cyane abakoze subscribe n'abakoze like na share na comment. Turabaramukije, Imana ibaho umugisha. Ubundi kandi tubahaye ikaze mu makuru yacu y'uyu munsi wa none. Uyu munsi turi kuwa kane, tariki 4 z'ukwezi kw'icenda, umwaka wa 2025. Amakuru yacu tudatinze turibanda ku makuru ari kuvugwa hariya Uvira nanone, nk'uko ubushize twabibabwiye. Uvira ni ukuvuga ngo ibintu bikomeje kugorana. Uvira ikomeje kubamwo ibintu byinshi cyane, abazarendo bakomeje kwigira nabi, ariko noneho abazarendo bateye nk'isesemi kandi bateye nk'ubwoba hariya Uvira. Muri Uvira bayigize nk'ikibuga cy'abasazi, niko umuntu yobyita. Ariko reka tubanze dushimire leta. Ubushize twaravuze ngo leta ngo ni ntayo dushaka ko kuyigayaho, ariko reka tuvuge ngo dushimire leta, kuko ubushize twari twibesheho, muratubabarira. Ni amakuru ya WhatsApp bari batubwiye ko General de Brigade Gasita yavuye muri Uvira yasubiye i Burundi, ariko twaje gutohoza dukurikije imbone zacu batubwiye amakuru, dusanga ntaho yagiye, aracari muri Uvira. Aho rero niho tugomba kuvuga ngo leta yacu ihagaze bwuma kandi ifite confidence, ihagaze kuco ikora. Ni ukuvuga ngo ivyo yakoze irabizi, niyo mpamvu General akiri hariya Uvira, kugira ngo bitumvikana kuko abazarendo aribo bafite amahitamo. Yani ni ukuvuga ngo leta icyo yakoze n'ubu ngubu igihagazeho. Ni ukuvuga ngo ku munsi w'ejo abazarendo baragiye ngo bagiye gukura General hariya, ariko ni ya Imana izibabarira umuntu gutukana, ariko twavuga ngo ni ya misega iguma kuzerera hariya. Utwana twagiye tubona amafoto y'utwana tw'udupfurero ngo twagumutse ngo turakura General aho yatumwe. Ibyo bintu se ukumva bimaze iki cyangwa se bibafashije iki? Ni ukuvuga ngo abazarendo, nubwo tugaya leta, ariko reka tuyigarukireho gatoya. Ni ukuvuga ngo abazarendo nibo bonyine bihaye kuvuga ngo barakura General hariya, ariko si leta yabatumye, si itegeko rya leta. Gusa biravuga kuko hariho abene abasirikare bake bake, ntihazabura bene ababigira nabi nyine binjira mu bazarendo ngo bakababwira ngo bakomere, ngo kandi bakomeze, ngo Gasita ave hariya. Ariko ni bene aba bandi nyine bo bandi nyine nabo bataba bafashe nyine muri leta, nabo babazarendo. Ubundi si bo si abazarendo, ni bose ga nikatanyama. Nta umugabo umwe yaravuze ngo nta 50 nta 50. Ni ukuvuga ngo nabo nta 50 nta 50, nta bazarendo nta katanyama. Ariko si itegeko, si leta yatumye abazarendo kubakura hariya, gukura General hariya, ni abazarendo ubwabo bonyine ivyo bikora. Kandi bakavuga kuko icyo bashingiyeho, kuko bareba kuri Bukavu, kuko General ari wari uhareba, Bukavu irafatwa, bakabona ko nabuvira ariko vyogenda. Rero ni ukuvuga ngo ko barikanga abazarendo bonyine, ko barikanga. Ariko kandi ni kwa kundi none urabona abazarendo kwanga FARDC, ni kwa kundi baba bari kumwe bose, abazarendo ntibabone marupurupu ihagije, kandi abazarendo ntibikubite ku gatima ngo nibo bayoboye Uvira, kuko hazoba hagiye ga FARDC. Nico kigituma cyane cyane baba bavyanga. Twagiye twumva n'andi marikodi, reka tubumvishe nk'iri kodi ya kodi twumvishije mu kanya y'umukoroneri w'umunyamurenge banyaze telefone. Ni ibintu bisa n'ibibabajeho, ariko nta kavuyo k'abazarendo nyine kazashira, bizarangira. Nta kavuyo nyine k'abazarendo, nta kundi. Umva nk'iri kodi. Sorry. Yego, uko niko byanze kabisa. Se batware bamunyaza amatelefone yombi. Twari tuvuye haruguru kwa Pasiteri Nyakagabo, yari kohereza amafaranga, hari uwo yoherezaga amafaranga. Se batware ntiyarahazi. Se batware ni koroneri wa FARDC. Turazamukana dushika kwa Pasiteri Nyakagabo, akora ibyo yakoraga, bamwoherereza amafaranga ngo tumare turamanuka tutaje, ngo tujye gushika hano ku irembo ryinjira iwanje abahazi, dusanga hahagaze umuzalendo umwe. Noneho ndanamuramutsa, ariko ndamusa nasubiza nabi nyine nkutabishaka. Naho twasezeraniye na Sebatware. Sebatware ahita agaruka agahindukira ataha asubira iwiwe, nanje nama ninjira mu gipangu ngambona ko mu gipangu wenda hari abandi. Tubwo hano hanze hari abangaba, ti mu gipangu uko nguko harimo abandi. Ngo ninjire mu nzu, mu gipangu nsanga umwe yinjiranye umugore mu nzu n'abana. Ababonye akantu kari kahindutse agasazi kuri kadese wa munsi badukubira mu kanisa, kamwe kari kukarasa ni kakandi nahise nkamenya. Noneho ngo ninjire nta jambo yigeze amvugisha, yamahindukira arasohoka. Ari nk'uwiruka, ariko ahaye ahamagara iwabo ngo namuzanire imbunde yiwe, namuzanire imbunde yiwe. Burya ngo basohoke, bakurikiraga Sebatware ngo bashike baramucamura, bati: "Ngo se avuye hehe?" Sebatware ati: "Nari kumwe na pasiteri, twari turi hariya haruguru." Ati: "Ngo yaye mwari mu manama?" Ati: "Muvuye mu manama?" Ati: "Muzana amatelefone yawe vuba turebe." Kera bamufatiyeho imbunde. Sebatwarega atanze amatelefone yombi, telefone nini na bene aka gatoya. Bama bazijana, barazitekera, bama bamusiga aho ngaho. Nuko Gasebatware anyazwe gutyo, amatelefone niyo bajanye, ariko Sebatware bamusize aratashe. Naje sindamenya icyo bari baje bakurikiye, ngo basanze umwana w'iwanje kuri robine hano ahayavoma, ngo baravuga ngo yari yambaye akabutura bene akabutura k'umwana, umwana umwuzukuru wanje. Wenda ngo gusetsa. Babona yambaye akabutura, ngo baravuga ngo karasa na tenue ngo ya M23, ngo yambaye akabutura ngo gasa na tenue ya M23, ngo bivuze ga ko ari umwana wa M23, nimba ari umwana wa M23, nimba ari sinziga bene nico ngicyo. Nimbaga bagendaga bagarukaga bakaza gukurikira ku kabutura, najyaga sindabimenyaga. Nuko niko byagenze, ariko Sebatware baramusize. Ariko nyine nabonaga basa naho bari ku kintu. Sawa sawa, none ga mumukure ku mbuga z'umuhana zose. Sawa sawa. Mburumvishije rero, nshuti bavandimwe, uko byifashe Uvira. Ni ugusenga Imana kabisa, kuko ubu ngubu noneho intambara ya Uvira ntikiyayimenye ngo kiragwana nde, ihagazemwo nde, ni gute vyagenze. Nakavuyo gusa. Abazarendo bacafuje Uvira, abazarendo bacafuje Uvira. Ni ukuvuga ngo abazarendo ni Mayimayi, ni abasivile, bariya abasivile b'Abafurero n'Ababembe bafite imbunda, aribo bahawe Uvira, ngo nibo ngo bagomba kudefanda Uvira, ko twumvishije. Ariko hamwe n'Imana bizokunda, bizogenda neza. Ariko kandi leta ihagazemwo guma, bavuze kuko general atagomba kuvaho, abazarendo nabo bavuga kuko agomba kuhava. Rero iyo ni match nk'imwe imwe twigera kureba, match yahuje Argentine n'Abadage, Argentine na Allemagne, 2014. Nayirebeye mu Minembwe, mu Madego hajya ku bitaro. Ni ukuvuga ngo Abadage baje gutsinda igitego kimwe, match irarangira, Abadage batwara World Cup. Ni ukuvuga ngo nibiha bibera hariya Uvira ni nka demi finale. Finale gayo dutegereje ko izaza kwikorera ba nyirayo. Nuko niko bimeze mu karere ka Uvira, niko byifashe kugeza ubu. Akavuyo gakomeje kuba kenshi, umutekano w'abaturage bari mu bipango, ntibaba basohoka. Twagiye tubona amavideo yo kuri Murongwe, ntababa basohoka hanze. Nuko hasigaye dutegereze ikiza kuvamwo, tuzababwira amakuru uko bizaba bigenze kose. Reka tunyarukire muri Haut Plateau iwacu i Murenge, aho twifuriza amahoro igihe icyo ari cyo cyose. Naho hariya gahoro baguma ruvungane gutyo. Ejo habaye intambara nk'uko mwabyumvishije, mwabibonye ku ma social media. Twebwe iyi intambara yabaye tuba twirukanka kuri kamera ngo twama tuvuga ngo "Breaking news", ngo intambara irabaye, ngo bigenze gutya. Tuba twitonda tukamenya amakuru, tukaza kubabwira amatokeo y'intambara. Ni ukuvuga ngo ejo ba Mayi na FARDC baraje batera mu Rugezi, bararasana mu Rugezi ndetse no mu bindi bice byo hino ya Rugezi. Baragwana nk'uko twabyumvishije, baragwana cyane, birirwa bagwana kugeza umugoroba. Ariko Mayimayi na FARDC ndetse n'abazarendo barahunga, barasaba, barikonera, basubira iyo bari bavuye. Ni amahoro mu Rugezi. Nta ku ruhande rwa AFC M23 na Twigwaneho nta makuru mabi twumvishije, wenda ngo hari ibyangiritse cyangwa se ngo hari ibirindiro bavuyemo. Intambara baraje baragwana, ni ukuvuga ngo baba baje kugerageza barebe ko hari irembo bocamwo bakinjira muri Minembwe kuri headquarter. Ni impamvu mbivuze gutyo ni uko abandi bari muri Mukoko ino ruguru muri Bicumbi, bako birasisha nyine amasasu ngo barebe kuko hari ababasubiza, ntibabasubiza. Mu Mikenke ho intambara yatangiye ejo, baragwana, twagiye tubona amavideo n'amafoto, abana bahunga ku misozi. Ni ugusenga Imana, abavandimwe, ino ntambara ikarangira, kuko nabonye ababyeyi, twagiye tubona ababyeyi bamaze amezi 2 babyaye babirukanka bahunga mu bisambu. Ni ugusenga Imana kabisa, Imana ikatwunamuraho ino nkota ituri hejuru. Mu Mikenke byarangiye abazarendo na Mayimayi na FARDC basubiye inyuma. Ariko uyu munsi wa none, n'ubu turi kuri kamera, intambara yongeye gutangira mu masaha 4 z'uyu munsi wo kuwa kane, nibwo intambara yatangiye mu Mikenke. N'ubu tubabwira intambara irimwo, turaza kubabwira amatokeo uko byagenze n'uko byifashe. Ntacyo turamenya, ariko icyo twamenye gusa nuko bahabagwana, intambara igikomeje kuba. Rero ni ugukomeza gusengera akarere, ni ugukomeza gusengera intambara zikarangira, nta bihe bitagira iherezo bavandimwe. Ibi byose tubona n'ibi ngibi tubona ko bidashoboka bizashoboka, kandi intambara izarangira, Imana izaduheza amahoro. Dukomeze dusengere igihugu cyose muri rusange, dukomeze dusengere abavandimwe abakiri muri iriya misozi miremire, abana baba barara ku misozi, kandi murabizi ko turi mu kwezi kw'icyenda, ni igihe cy'imvura, ni ukuvuga ngo ko baranyagirirwa ku misozi. Abafite uburyo mwotabara, abafite imisanzu tukayitanga, ikagenda ikagera ku bavandimwe, byibuze bakaza bahunga bambaye n'ibirato, bakaza bahunga bafite icyo biyororosa mu gihuru, bakareka guhungana abana mu gihuru ntacyo bafite babatwikiye. Rero murakoze cyane, amakuru yacu tuzaza dukomeza tuyabagezeho uko bigenda buri munsi. Ni kuri CNTR Congo Sha. Wowe utarakora subscribe, ese usarire gukora subscribe, warebye ikiganiro ni ubuntu. Ariko nararebye ejo bundi nsanga maze kugera mu ma views 45,000 birenga. None nk'abantu 45,000 birenga, ariko subscribe zitageze 2000, mwakanze subscribe kugira ngo ibintu bigende neza. Gusa ukomeze utegera amakuru, kandi ganu nayategerera no kuyindi channel wenda, ariko waradukanda iyo subscribe. Ari abantu gukanda subscribe ntibisabye, jewe na setinze nani yanje, email yanje nayisetinze kuvuga ngo ikiganiro cyose ndebye nza mpita nkora subscribe, izihita yikora subscribe yonyine, ntazi ngo uyu ninde wagikoze, ntanamuzi, kugira gusa ngo tugire neza. Tugomba gukora neza, iminsi ni mikeya dufite hano ku isi, ntituyizi. Murakoze cyane abadukurikiraga, ni kuri CNTR. Mubikore nk'uko tubivuze, tubibasabye ineza yanyu, kandi dushimiye cyane cyane ababikoze. Imana ibahe umugisha, twagiye tubibona cyane, ama subscribe akomeje kwiyongera. Nitugera muri Kongo nsha tuzabagororera, n'Imana izabaha imigisha. Dutegereze, ni nkaho ibintu byaba bigenda byigirayo, ni mu gihe ako kavuyo kose kabaye amasezerano. Reka tugarukeho inyuma gatoya, mutubabarire twari dusezeye. Ni mu gihe ako kavuyo kose kabaye, nuko aravuga Dr Oscar Nzabarinda, niyo nari mvuze, aravuga ngo mu gihe FARDC itubahirije cyangwa se leta ya Kongo itubahirije amategeko cyangwa se ibyo yasinyije i Doha, bo bazakomeza kurwana kugeza bageze i Kinshasa. Aranavuga ndetse ngo aho tugeze, ino season tugezemwo, niyo intambara igiye kuba umuriro, igiye gukomera cyane, ati ndetse n'ibice twari tutarabohoza tugiye kubibohoza. Ukibaza ngo ni iki kigiye gukurikiraho. Ndetse yakomeje agaruka avuga n'ubwicanyi buri gukorerwa Abanyamurenge mu karere ka Minembwe, avuga ukuntu FARDC ikomeje kubagabaho ibitero by'amadrone. Ibyo ngibyo aguma kubivuga cyane, aravuga ngo mu gihe Felix Tshisekedi atubahirije ayo masezerano, yabivuze kuko ari distraction, ati natwe rero tugiye kumenya icyo gukora, kandi tugiye guhaguruka turwane twivuye inyuma kugeza igihugu cyose tukibohoje. Nguko rero nuko byifashe, nuko bimeze. Ibindi tuzakomeza tubabwira amakuru uko bigenda bikurikirana. Mu Mikenke kugeza aya masaha intambara barasa n'abashinguye ba Mayimayi n'Abazarendo na FARDC bahunze. Bavuze kuko amakuru twari twakiriye ubu nyine muri studio zacu, bavuze kuko bahunze berekeza za Gipupu, ariko ntibagiye kure, ejo n'ejo bundi mwakumva kandi ngo batangiye, kuko hariya hariho ingabo nyinshi. Ni mu gihe ejo twagiye tubona amafoto amwe acicikana ku mbuga yerekana abazamutse bava Uvira berekeza muri iriya misozi miremire. Ariko kandi hamwe n'Imana ntabwo twavuga ngo igicucu abantu benshi, Imana ikorera mu bakeya bakanesha benshi. Si ngombwa ngo babe bazamutse ari bake cyangwa ari benshi, ngombwa gusa nuko urugamba rwohagarara, amahoro akaboneka. Murakoze cyane, twari tuvuze gukanda subscribe na share na comment, komeze mubikore kugira ngo muze mukomeza munyurwe n'amakuru yanyu. Ikindi kandi dusuhuje abakunzi bose ba CNTR batwandikiye ku ma WhatsApp, ndetse no ku ma commentaire yo kuri channel. Ibintu bikomeje kugenda neza, mukomeze mugire ibihe byiza kandi mukomeze muryoherwe. Amakuru yacu nakagaruka, tuzakomeza tubabwire, kandi mwibuke gusengera akarere kugira ngo amahoro agaruke. Mwibuke ndetse no gutabariza abari mu kaga, ko twabibabwiye, abana bagenda amasereri, bahunga mu bisambu, bitaba byoroshe inshuti bavandimwe. Kandi dusenge kugira ngo AFC na leta babe umwe, bumvikane, bagire amahoro. Ibiganiro nubwo bakomeje kubitrahira, ariko bakomeze biyumvire, batekereze ku mahoro. Naho Gabazarendo na Mayimayi ni ibyabo, ntiwabivamo, ntiwabivuga ngo ubivemo. Murakoze cyane, mukomeze mugire amahoro, asanteni sana.